Ndacagase. Mwenje jija y'inka y'amazi ijoro n'agahinda. Dore ngwino nserutete babangure kwiruta. Rukundo byari bitare n'amagaju rwambi murango byari ndoha turakugira. Erega burya naragiye koga cinya kagira ingango burya jyewe maca inkuri. Banazamukanye inkuba y'imye inkubirane zabagororera. Bambariye bambwira, bambariye bambeshya, ntururamba rw'inka ruzaza. N'abasurukagira nti ntiruzakareza rukamira kure kandi nzarwurira kure. Erega burya nzarutega inka rudakingira inkingi rukingira amashaho imvura yaguye umuzajuru. Gira shayi ishongore nawe na mugenzi wanjye abatindi bagira ngo ntazayimana na ngabo ndanga ndagabana ndagororera. Kireye ngwino twijyanire uguriye kwa Nyamusasiri nk'imboga zizikaranga. Ngwino twijyanire ko ubwo bakubitwa imitozo ba nyina bagakinga ibiro. Wiriwe akana kamama n'amabuja ntugire ngo natinze ahubwo natebutse nabaje kwambutsa ngabo yampaye akerere. Wiriwe kwezi kumurikira bakamye n'abakamisha bakamahoro basinziriye. Ndakubwira gikwere cy'umukondo muremure wayikoye bamunena bamukoye amajana. Ndakubwira inka ya rubu, ndakubwira imfizi ya rububa, ndakubwira gikwere cy'umukondo, ndakubwira simugome ndatirwa abahizi ngo yanze kwibira n'igihugu. Mu gihugu cy'Ababiligi ngo batwitse ikirarashyamba. Mutahira mwiza burya amazina y'inka n'abavongo yarangize izina yazo nyirizina maze kagira Imana. Zirimo imbere icyaturi cyenda ngamwima nuko zana zivuye gasora mutende. Bamutatira ngakigoma namuyanye ntatindi inyaruhiriza ziramanuka indoga n'amarangara nabo kwijoro rya Kamonyi bazibonye barazirangamira. Nibura zihine neza za nyakugwira. Bazigera mu bwana cyane bakubita uruhu zikubita Nega yikorana imikore inkuru zikubitanuka ntabwo zigere rwamagana bazibonye ntibazamagana. Ubuganza mariza y'inyambo ziracurira ndacunda ziragira gikana mukarange. Bizirimba radindi bari inanga imfizi yaza zirugaju. Ugategera umuhanda wacuze zimanuka nta kizinga. Ntibicaranaga amazi ya Muhazi. Ayo nimwereke mwerekere imvubu. Ntimukameze arese dore indi marugamba yabyaye indeka. Amashyi n'akabari mwamfura. Umutarira abazi wageze zigambagamba kandi zigambagira ntizadukwiye umwami Rwabugiri. Barazivuga mu Gakindo na Rugarama, barazivuga Rwema Rwa Ruhima na Mirongo Kabare na Gasinga Cece na Bariga. Nazuhiye umuvumba nayandindira kurandirambura ibiganza bongere bazo basiganiye kuzishokera. Zirimo incongore ishoka neza abanyangire bagashoza ubukombe, zirimo incongore bahanagura bahanamye. Bakarama rw'ababuhunganya ruhinda zahinduye ikamirwa Ruganza bikarago kabahinda. Bayihaye umwanzi iramwirenza, bayihaye umwanzi iramwirera, ikamirwa abana yunganira ba nyina mwamfura. Yitamize igira bizigize umukobwa imbere y'umusore mwamasumbane ngabo muzarasumbane ngabo. Gira umuhate wanjye mpagara ku ruhanga ya Rucogoza nze muzibugira ikimangu ndi mu kinyaga ndanga ndabunanura. Ngira buti ntambukana amaraba, ngira ibitugu bizigurana imigina, ngira iry'umuhina rifata ku kigembe nariteye umwanzi namumushije amazi amata atabaye make mu Rwanda. Bamuga Uganda mu bikombe bitari z'abagara rutende rwa Nyabyenda nimba n'inka n'inkubere mu mpinga y'umusozi. Bona mare hano muri ndongera rutete mwamfura mu nkundire data mwiza. Wavuga inka zigeze amashoka yazo ntakasa n'ubwatsi bwazo ntacyo n'ubundi burya ngo icyo utarimo yigisha umugabo mugambazi. Nanjye nshutse mutahira mwiza. Ziraza amacumu y'impagari yakajwe na bene marawe cyaza mu bagezi yakoza minuki. Bamaze kwerundu bahitsegamiye bateranye urwara hingutse mu nziza n'ibizira irahira ingeri zimutakara zizina kuyatera zimara kuyashyikira shema rikazisaguka n'uburirimbyi uzihanika ntagomba kubuza apima utungukeho n'amatezi tore ntumwa ihangara amanywa zimura mu biraro ijuhanyiza isuku zizanye inkubiri mu njyabira sesa zanyiriwe rubanda ku muriro wa Gishari abaje bashengereye imfizi y'inyarubuga barangiye umwami kojya intamati mwurire mu nyambo zaciye mu mubuga abaririmbyi bazirimo Rwabugira kiraso ndembera zirataha zaheje abinawe zibaheza mu kigarama ngurebye nyemaza tutse muri nibonye bahagira igicumuro bwamutabaye. Rwogera bambaye imburengera tereka nazo n'ibihame n'ubushyo bwihariye ziruta n'ibindi bihe. Nimushinge rubonane rwade mutwara ngabo rwamara ruteza ngiye abashakamba maze kwambara imiheha yakumutanda w'inkoni yara n'imbizi mu rugo yohageze ikambere nkumva imigabo izibamo ugira inshuti ye mu bihogo yenda arayiburira ingeri n'amakombe mu kubita zirakabye zikorera intambara zibamo rutagamburuza umugambi kuba zinyura ku baganga aho zirwa mugabo rw'imbaramwaga imanzi yo mu ngangurarugo inyambo zayigize intahiro zirimo ikinanirwa ndamutse n'umurishyo uhumuriza n'umutagara w'ibihobe n'urucyaha bigaramiyo n'imfizi y'icyusa ukayumva kumwimiriza icyamamare cy'inyambo yakiriye inkuyo byarazinikije harimo umushishiro utuma abakobwa bashisha hakabamo n'umuhururu utuma abakobwa b'iwacu bahururirwa. Niyo mpamvu ubona imbaga iteraniye aha ngaha. Mwamubonye mutonize umpaye kano konyine wambaye nako kagira imana n'imangazini kuntwara ntore mu ntonganya nkabe ntari mu ntambara untendereze sintinya banyambariye impfubyi impundu zisaba u Rwanda imidende ndayikwiza banga birumanza maze barazicutse biri mu nkesha bishyika umutware ku mutima minega icyaha induru ati uruwande wa gahungu n'ingesi buntera rwase barwande maze bagatase bagataka kamegeri kavuna abandi yanabuzera kugenda kuri gihanga hanze u Rwanda twese tuvidimwe ndabeshya mwafura databuja mbere ukumugisha mbatizwa nkorera muri uru ruhanga. Maye kamwe wamaye na kariya akangako nakano nkajya neza nakoze cyane ntureba noneho najya nataraho ntazi yewe rwema we Abuberi yewe rwema we niyo ntazi ndayumva yewe rwema we Abuberi yewe rwema we kugasa namutende yewe rwema we bikazara yewe rwema we Abuberi yewe rwema we Abuberi yewe wambaye inka we kubakane gatanu ndakwandikira ibaruwa naguhaye niyo zakozwe inka Murakoze cyane mwafura.